subungu wajya kwirira umutaraso hari kibazo ha ariko ntumva ari nabyo wakigende. Kahehe noneho ko nakubiswe ahubwo noneho suri kukira ah uracyana umutima idenje maze kwigura ka iPhone abona satureve kandi ukoreho cyane abatindi mukundi by'ibuntu ndabizi wabona kanyi bye nta usama so usharaje igikeri kijonari kiri kumbwango natinze kwaka phone yawe se bro aniyongoza gaho nta a telefone atari yawe nana kabiri tugira bro ubuseje ubona ntayiguri no phone mwana afata phone yawe batazonja no kunsuzugura je ubuseje mu mfuka mbuzi w'amafaranga agura iyo phone ah amafaranga aho yakereke aho yakereke ubusana yavu bro iri siri nyarwanda we urabona tari nyarwanda wowe iditeritisha nani cyadukangisha gaba mujinga bona futiri mahoro yo kwiyongoza gusa gusa muje gutyo nta no kunseze akaje ko mbayi wan birakureba